Yo. Sha noneho ndakurahiye, ibintu noneho byabaye umuderi. Tugiye kuzinywa ivumbi ritumuka. Umva, noneho igiciro bakimanuye hasi. Do ibaze ko aka ngaka ka mambo nkakwiye kwa Tereza, ariko ahantu ari kugakura inyuma mu ntarure inyuma, ariko ari kugagurisha angahe se sha? 900. Aga nubwo nje singiye kukubeshya, iyo nanyweye aka Nobilis, uturemangingo n'utunozangingo tugenda bye mu mubiri. Ngewe noneho ngewe mpita numva utuntu turi kunyaranyauka mu mubiri, nkumva nyine ndi gushisha numva. Ako se utu tuziranenge wo kabyara bari kuduca batuziza iki? Byanyobeye. Maze abantu bagambaniye umwana wa Yesu ntibatinya no kugambanira ibintu bidafite icyo bitwaye. Ngewe ejo bundi nageze kuri cya kigabo ngo ni David kirarwu, nsanga nyine barimo ngahe kuzimena shanga, afite ubwoba. Ako bagira ibyo Njye bamena. ntabwo se wahise nkagara mu kimoteri, nkagara ukajya uramenamo, wenda nkuzuza nkanasavinga nk'iz'umwaka wose. Nanjye ndi kumva nasimbura nduba. Yihorere, wagira ngo nduba ifite agaciro. Wagira ngo harimo agasukari. Ahubwo nanjye nashyitse hari ahantu ndi kwinyuzwayo, nuko maze noneho mbamuhagaze ahantu ku mugabo bari kumenera inzoga bita Jean Paul. Noneho sinzi ukuntu nari ndi kwinyuriraho, umupolisi abankubise igikarito cy'ubusiga, ndagifata gutya nongera ngagirisha yangiriye umutima mwiza ngo nigendere. Umupolisi yankubise umugeri uyu umwe. Hari umwanda uteye ubwoba. Twari twarakerewe kuhakora amasuku pe. Ariko hari ikintu nibagiye kukubwira, uzi ko nyibukije ejo bundi tugiye gutangira ishuri, kandi ntabwo muranshakira ibikoresho. Yego. Amakaye. Ibikoresho rwose mva ni ako kanya rwose. Reba papa wawe, urabizi aracuruza. Ndabizi. Afite depo y'inzoga hariya hepfo. Ubwo se urumva wabura ibikoresho umwana umwe? Nyine nagiraga ngo mbibutse, nabonaga nyine mutabyitaho pe. Oya, ntabwo ari uko utabyitaho, turabizi ko amashuri agiye guta, ariko si buretse wese. Reba izi nzara ukuntu wazi, ubu uzajya kwiga umeze gutya? Nyine kubera ko twafunze nabaye mbikizeho, nitujya gufungura nzabikuraho, nitwongera dufunge mbisubize gutyo nyine pe. Ibyo ni byiza. Ngwa mu bandi bantu bari nkaho ku ruhande. Hari kamwe wahubukanye se? Nafashe kamwe nkacungacunga abantu, sinabura akakiwingo nahishe, dore ngaka. Urumva? Siko numva gutunga ututungo duhaye. Babica batabica. Tuzazinywa mare. Noneho uzi, noneho ntabwo uzi indi system basigaye barakora kwa murokoreho noneho. Njye singiye kukubeshya. Umva se, kwa murokore basigaye barazishyira mu dupipiri noneho. Ako man. Wamenya ko iyo ari ikeri se nta n'umuyobozi wabimenya. Aho mvuye hari ahantu mvuye ngiye bapfuye kukiba. Urasa ureba aka kaziranenge, aka kaziranenge, nubwo wagira ute, nubwo naba ndi muri chambre ngiye kuryamana n'umukobwa wa bampamagara ati: "Vayo tugugurire inzoga." Tu! Ubwo bambura gutyo nkajya kwinywera inzoga. Mwana, mpereza kariya gahoro mbe nombera izi nsina. Ariko tumaze no gukira. Ejo bundi nagiye ku muhanda mbona papa ari gucuruza inzoga, mbona amakarito yuzuye n'inzoga, ariko ma ari amafaranga mwayakuye he buriya? Ariko se ntabwo uzi ko ibyo gucuruza soda twarabiretse, turangira turavuga tuti wazana igitekerezo cyo gucuruza inzoga? Niyo mpamvu ubona umva wagezeho ubona ukuntu hapanze. Hariya nabuze n'aho kunyura. Erega mwana wanjye, byose ni mu mutwe. Ese ubundi mwa ubundi kuba ubundi mu kabari niyo tutakongera kuzinywera, tuzajya tuzinywera mu rugo. Nanone mukari naho kudutera urugomo tugakubitwa ubuse ko dusengera duhora haba hari n'abasaza ikibazo. Badutuka ngo turi Ngo turi ibirara, tuzajya tuzinywera ibisinzi, nzajya hano. nzinywera mu rugo. Tuzinywera. Ese Kise cyo kandi gisazi. Ese bro, ibyo ndikureba ni ibiki? Ibyo uri kubona ni ibi nyine. Ubonye Turi iki? kunywa amazi Ari amazi y'ubugingo. Kwinywera y'ubugingo kugira ngo amaraso atembe neza mu mubiri. Insengero zarapfuye. No kujya n'imitsi. Amazi? Amazi pe. Ubu namaze kubona biriya bintu niremamo icyizere. Madamu, barazipakiye. Ubwo wanjye ko mbona uje witunganya bataye umutwe, habaye Agaruka imbwa kahimye. Habaye Niko byaba. iki? Barazipakiye ariko. Inki se? Za nzoga zose nacuruzaga barazipakiye. Utambwira we, utambwira ko ya depo yose y'inzoga bayipakiye. Hagombaza kuba batamfunze, nawe ni amahirwe wabanza nyine nazo. Oya, ntabwo ibyo wabimbwira, ntabwo wabimbwira pe. Ega inzoga zanjye ukuntu zanyunguraga. Ngo iki? None barazipakiye. Oya we, ese buri mungu nuwe? Ni umushuti wanjye bamwita Crazy. Crazy. Twabanye kuva kera. Tugwese usoma aho. Ibintu barabiciye. Ako si ibiki baciye, ariko Noneho ndebera amabwire yo kuri radiyo buriya Ntabwo hariho uruganda rusigaye rwitwa Mambo rwo gukora amazi. Mambo? Aya ni amazi y'umugisha. Ikintu kinteye agahinda ni kimwe, ubizi neza ko nari nagiye muri banki fata miliyoni 5, none bazitwaye, si nuko zitwara barazimena, tera ishoreye amafaranga, ubu byancanze mada. Mwagiye Ariko no muri tuvugishe banki. ukuri, tuvugishe ukuri, amafaranga ntabwo wajyanye mu bagore, bakaba baje bakabitwara kubera bagusanganye n'umugore w'abandi. Mada, nawe koko ugiye kunshinja ibyo bintu, nta n'isoni ufite? Oya, ntago mbyumva, ntago mbyumva. Oya. Amasomo numva. Mbese ibyo bintu byo guca wabyumvishije hera? Mana we, ni inzoga, mana we. Uruntu wagira ngo rwara, njye mbona hahita mu manyu. Baraje. Wumva tugacira akazira. Ibintu barabiciye. Wajya umugira inama. Ikintu buriya Aka kantu hari icyaha kagira. Njye nakereka uko ibi bintu bituma umuntu Oya, ubu niyo yisobanukirwa. twabaza Imana, aka kantu kagira icyaha. Cyahese. Ibintu Nta barabiciye. kazira. Baraje babafunge. Bariciye hehe? Ibi ni ibiki muri kunywa? Ibiki se kandi wumvisha? Ngo za Mambo. Ninde wabiciye wabyumvishe? Nahereye ndi kumva muri kuvuga ngo inaji, ndi gukubura ngo ibiki, ngo bari Nk'umukristo bari gushyira ko muri wirirwa inaji. hano mu rugo, ibintu byo guca ibi bintu wabikuye? Ahubwo shima Imana kuba ntafunzwe, wari ugiye kuzangemurira. Oya, ntago nabyumva, ntago mbyumva. Ahubwo ikiriho ndatoroka kuko ibintu byakishuye. Ngugire ute, ngugire ute? Ndatoroka, ndasi ndabigenza gute? Ahubwo ndaje ngusige mu rugo rwawe. Kuko urabizi. Mwana wa. Oya, ntabwo twagenda. Idana tugende, ntabwo nakomeza kubana n'umugabo umeze gutya. Oya. Nyura hano, ushaka kumusigana nawe musigane nawe. Oya. Ariko se ibintu usaba kwivuga kuri radiyo ko babiciye, uwo bazafata Ariko se bazamufunga. Ese wa mukobwa, uzi ko mu minsi ishize nari naragwingiye, aho naboneye utu tuziranenge nahise mvumbuka? Aya ni amata iyo uhaye Uzi ko mfite imyaka 12 wowe? Utu tuntu iyo uduhaye umwana ni nk'imfashabere. Barabizi se. Nahereye kandi kumva ngo Jean Paul, ndi gukura nkajya mu kuganira muri kumwe ibi bintu. Ibi babiciye mu kabari, ntibabiciye kubinywera mu rugo. Nese kari mu rugo, mu kabari turakwita. Ninde se urajya mu kabari? Ahubwo se mu rugo wahurira he n'umuyobozi? Tujye tuvugisha ukuri. Shaho uri muri Aha. ateta. Kanigendere mbareke ibizababaho. Ibiki se bizatubaho? Bari kanigendere. Uzi akabari twanyweragamo ubu sigaho cyadukari, barasatuye ibikuta byose, tunywera ahagaragara. Naho bari baragakoze mu ishusho y'umwana w'Imana bagasingiza. Akaka kantu wanagasenga. Ariko se madamu, ubu aho utamfasha muri iki kibazo ngo tugikemure, none gukurama ngo mugende? Aho kumama rero. Naze tugende. Papa urabona ari muri ibi bibazo, tugiye kumusiga wenyine. Umva nkubwire, mwana wanjye rero, umva nkubwire, twari dusanzwe twacuruzaga soda, urumva, urabizi ko twasengaga, twari abanyamasengesho. Mu masengesho yose, ku wa mbere, ku wa gatatu, ku wa gatanu, ntawe dutangaga ku rusengero. Ahangaha ngeze ndi kwaka umusanzu, ahangaha kandebe abantu nshigaje kugira. Aha ni kwa Ruzungu. Ni kwa Ruzungu bagiye hera. Ndumva bavugira inyuma mu gikari, kanze njye kubareba. Ku cyumweru ni twebwe twageragayo mbere. Arangije arambwira ngo ntitubivemo, ngo tugende turangure ibyuma, ngo turangure inzoga, ngo zihenze, ngo nizo zizaduha amafaranga menshi. Ibyo gusenga tuba tubishyize hasi, ibyo gucuruza soda tuba turabiretse. None ndebera irahombye, twafashe ideni muri banki. Ego, no muri banki mwagezeyo? Nako kwezi wasinze, wasinze. Akareka kaziranenge se kajya gasindisha. Ariko nitugera mu ijuru ntizaduha ibyuma byinshi. Nzaba ndi ku gipangu. Nimara kuduha ibyuma byinshi, twese twishime, turirimbe. Kaziranenge we, nzahora ngusingiza. Wagira ngo ni Lucky, Lucky iki? Ni ka Mambo. Mambo Gin. Aho kugira ngo umena ako kantu. Mwiriwe. Mwana wa, ntacyo umbwira, ngwino tugende. Ariko se madamu, wambabariye ukanyumva koko? Mbabarira nanjye ntacyo nshaka kumva. Madamu, tega amatwi rero wa mwana we, urabizi ubuzima twaba turimo, amafaranga nungukaga byagushimishaga, sibyo? Wabonaga ndi kuzana inkoko, nkazana ibintu byiza, ukarya, sibyo, ukishima. None kino kibazo kirabaye, uravuze ngo mbaye igisambo. Mbaye igisambo gute, madamu? Reka nta nubwo nkushira make, nta nubwo mpamya ko utayajyanye mu bagore. Uranyishyura wa mwana we. Ese camani bro, shimani. Bose katubonye. Ako chairman w'umudugudu ni umuntu uri hasi, twanaciriwe. Bite byahe? Niwe. Chairman. Meze neza se? Ibi ni ibiki? Bayita kiwingo, bakayita Ni ka Nobilis. Nobilis gin. Ubundi iyi gin isobanuye gin, iyo wakanyoye nta gin. Kica Nubwo amanani mwaba kivana mu nubwo mwe iwanyu mwaraterekeye ka curo gihumbi. Uzi amagini twageraga iwacu mu muryango. Mu rugo twagiraga amagini, niyo mpamvu tugomba kuyicisha inzoga. Ariko aho ubundi muzumva ryari? Ako chairman, wowe. Ntabwo muzi ko ibintu bitemewe? Andi amagurutse amfasha aho. Guhagurutsa ujya he? Guhagurutsa ujya he? Ako chairman. Ntabwo uzi ko ibintu bitemewe? Chairman, wakwitonze. Umva mbabwire. Ahubwo se ko ufite ibitabo urimo Umva mbabwire. uratubarura ku Ntabwo ibi bintu byemewe. Uri Bahereye kubuzwa kera babivuga. n'umutekano. Twavuye mu mahugurwa yabyo yuko ibi bintu aho tuzabibona tuzabimena, Ubu ntabwo tuzanabahamagara bamaze n'ababifite. kuba dutamika abayobozi. Ntabwo muzi igihari. Mbese ubu turi kunywera mu kabari? Uranze pe. Umva, ibyo ntabwo mbyumva, ntabwo ahubwo mwana, ngwino twigende, ngwino tugende, ndavuze ngo nyura ahangaha tugende. Ii, ubu uragiye n'ubundi, reka nk'umugabo, reka mbihangane nabyo. Naho chairman. Tumaze iminsi tuvuye mu mahugurwa yabyo. Ariko chama, uzi ko utu tuntu Imana twatuye Iminsi se None urubyiruko, icara, oya, mwicare, mwicare. Oya, mudugudu. Mwicara aho ngaho, ni ahantu muri buge, ni ahantu muri buge. Ako se? Ni ahantu muri buge. Ibyo si ngombwa. Umva. Chairman. Mana. Chairman, ugiye wihangana. Umva mbabwire, ntabwo ibi bintu byemewe. Bavuze ko uwo tuzafata anywa izi nzoga n'uzicuruza, abo bose tuzabafata tubafunge kuko barenze ku Chairman, mategeko. ibyo Urumva ukuntu ibyo bintu bimeze? Chama, jya nsiba ku muganda. Amazimwe. Umuganda no Jya nsiba ku Ayo umuganda no amazimwe. no kutubahiriza Sinanga y'irondo. umuganda no kutubahiriza iby'intuza ntabwo ari sawa. Chairman, Reka nze kuri polisi. Hamagara, hamagara. Mpa telefone yanjye. Aya, Chairman. Ibyo mwigira byose ni hahandi hanyu, murafunga, murafunga. Oya, urampa amafaranga? Wowe urimo uramba ruswa? Turabizi ntabwo. Urimo uramba ruswa? Akiramuhereze bibi 10. Ntabwo muhembwa. Witwa nde? Ntabwo muhembwa. Wowe urahembwa? Ntabwo bahembwa, aka kantu kaba ari Ibi ni akishimwe. ibintu noneho bihanirwa n'amategeko. Ariko se ibyo ni ibyo ndi kumva? Kanjye kureba. Noneho ruswa. Chama, Asore. njya guha telefone yawe. Ibyo Telefone yawe, ariko udahamagara. Muhereze. Mpereza telefone yanjye. Udahamagara. Mpereza telefone yanjye, ntasore. Akira. Ibi ntabwo ari nakubwiye ngo iki, nahereye kare mbikubwiye, ntasore. Ikibazo ni uko baba batanywa inzoga, anyoye yaba Ni kuri polisi tuvugana. Muze hano ku gipangu cy'123. Akira mambo, soma. Basanze hari abahungu barimo banywa 10,000 nubyanga. Za nzoga zinuza zo mwabujije, mwakuye Niyo mu mpamvu bwacu. ba chairman batazakira, bazapfa. Ngo ni za nobilisi na za Yakira kiringo. tese. Yakira. Ubundi baradufunga iminsi ingahe? Si iminsi 3? Sawa. Iminsi 3, ubundi byihorere ubu. Twe turi kukwinginga. Karame muteka. Iminsi 3 baradufunga ni agaceza. Nagiye kwa ruzungu, ariko ibintu mbasanze, mana yanjye, ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Inzoga ubuno zituma umwana akura neza nk'uwariye shisha kibondo. Ariko sisano ni ibiki ndi kubona? Sawa, mubanguke tubajyane se wa kuri polisi. mugani wa Polisi nayo yandirimbo imbwiye ya ko King igiye James, Nicyo nicyo utabona. utabona. Nese mudugudu ngo polisi ntacyo nari kumva. Mudugudu Mudugudu yarwaye. yicwa no kutanywa inzoga, si muzima. Ubwenge bwaracurama. Bwaracurama. Bahita Akaba akita akayobora bwenge. Bahita noblesse guta jini, yica amagini kandi afite amagini. Sano ko ntabwo Urabizi, wicare hasi, wicare hasi. Wicare hasi. Wicare hasi, baze babatware, nasore mbere mwahereye. Ako se mudugudu wowe, ariko se namara kuba ntarenganya mudugudu, ako se mudugudu aba bana kubicaza bakoze iki? Ariko muko ntabwo umaze iminsi wumva kuri radiyo batanga amatangazo ngo izi nzoga z'ibyuma, dore izi ngizi ureba, ibi ngibi ngo ntabwo byemewe, barimo barafungana ababinywa n'ababicuruza, n'inganda barazifunze, na ba nyir'inganda barabafunze. Urabyumva neza? Izi nzoga Ibi bintu ntabwo byemewe. zitanga umusoro muri Rwanda Revenue, uwo musoro urumva igihugu cyawihombesha. Iki cyangwa se ikigoryi, baba batanga umusoro noneho bakaba barabigira. None se igihe Cyangwa nuko basoreye nacecetse nabihoreye. nibwo biyumvisha ko ari bibi. Dore reba ibi bintu, ibi bintu byangiza amara, baba bashyizemo za spirit. Baba bashyizemo ibindi binyabutabire byangiza ubwonko bw'abantu. Daddy yambwiye ko Urabyumva neza? yatangiye kunywa inzoga afite None reba abasaza bawe ibyo barimo. Ageze. Kanigendere sano, nari nababwiye. Ugendere nyine, nawe ntuzabikoreshe, ibintu ntabwo byemewe. Ngaho ndera nawe ubu mufite Dore ubwenge. polisi bro, dore polisi. Ubu mufite ubwenge. Polisi. Murajya.